urumva ya twakundanaga mbwira ubukwe ariko mubwiye ko ntwite arambwira ngo ntabwo byakunda ngo nta mafaranga y'ubukwe afite ahubwo arambwira ngo twishyingire nibwo yeruye arambwira ati ngiye ariko numva nshaka ko tubana bimubwira ko bitakunda bitanavamo ariko mbona ko ari uburyo bwo kunyenzaho kugira ngo anje business nje twamenyenye iyo business avuga nari nsanzwe nyifite twamenyenye 2019 business nayitangiye 2017 twamenyenye mfite amafaranga yanjye nibitseho nje ubwanjye nifite akazi niyubatse ahubwo bigaragara ko atankunda gahubwo icyo yanciye nuko yaramaze kumenya business nkora kuko mubye yaramaze kumanura yera yambajije ngo Kimana iri kumbwira ngo akazi ukora nakumugisha ukora akazi bwoko ki wenda hari bihereho nubwo yahisanya kinimiro ambwira ati fata inimiro wowe ujye umpamagara ngo usengere kenshi ndabona imitego igiterane kiragera aza kundeba ariko aza kundeba naranzuye ko ngiye kumuha 1500 hanyuma tugakora umushinga wo kugemura imboga imboga za dodo mu kigo cya polisi gishari nikije yakoraga ariko yivuga ngo yangurizaga se yarandusha amafaranga ikintu kiri kumbabaza cya Frodis nuko ibyo namukoreye arimo kubyitirira ariko nge nabikoraga nziko ndi kubikorera umugabo twubakanye urugo akamara kweza atarata ahatahi hagataha ubona ko santima zifite umwana nge ntacyo kinyitayeho yakundaga umwana w'ubundi kuntu satani yaje n'umwana akamwihakana nago nkunze ninshaka mbe mubi nkuko abivuga avuga ko ndimo bari impamvu atanshaka ariko umunsi yansabaga urukundo byibutsa akabitekereza kabiri ntashashe nari namukinze mu maso nari mvuze buri atonda mukunda kuko yemeye ukuri ariko unde nimara bindikiranye ikinyoma ikinyoma kirihuta ariko iyo bigeze ku mupaka ukuri niko gusaka neshesha ariko nabwo usibye ko nzasaba sinzaburana nge nzaburana nyuma y'uyu mwaka ndakifitiye ibyo umutima wanjye utari byo wakira ibintu ndegwa nemerewe guhagarika kubura n'inshuro eshatu nk'umuntu warenganye ahubwo nasengera ube vuba hanyuma arenganurwe abantu babyumve wenda nagiye mbivuga mu buryo bworoheje nigeze ngeraho uyu mugoranisha ubwenge burundu pe ariko mu bwenge bwanjye ngaruye ubwenge nta gihe nzi twaryamanye atangayigeze no kuryamana ntubimenye kubera yagutakarije ubwenge kimwe cyo isi byumve ngigihe cyarageze n'ubwenge ibyo no gukwepa ko twabanye yego twabanye buraya ariko twarabanye urumva muri emisi yarantaye gakubitaniye ahantu turi gusenga turi kwisengera mpaguruka nshima imana nyine yabaga ndashima imana ku mwana wanjye yakize ntangaho uhamya gatoya nyine nuko mbivugaho mvuga nyine no kuri se w'umwana ndamusobanura gutaha wa mufiance waranyegera hata umuntu wavugaga se ni byose birashoboka Frodis mbona umukobwa ararize ahita nyereka safe de date bari basohoye banaze post umukobwa ati se ko yaramaze kundi 1700 ndabigenza ne ayikubita hasa marira uwo mukobwa urya yabimbwiye mu yambwiye ko yatwita inda ya meza abiri hanyuma yamubwiye ko nta bushobozi afite bwo gukora ubukwe nka cyakindi yambwiye aramubwira ngo nabamuhaye 1700 kugira ngo bajye kubutegura natareka ubwicanyi bw'imitima y'abantu asanze mu nsengero Kazungu Denis yicaga abahuriye nabo mu kabari no mu Maroge ariko ikibazo cya Frodis yica abahuriye nabo mu nsengero ku buryo bamugiranye na Kazungu Yes kubarimo gukurikirana Big Town TV reka tubahe ikaze mu bigano byacu bya Big Town TV nje nitwa Bakti tukaba turi kumwe buri munsi mu bigano bitandukanye kugira ngo tugende neza izi gahunda nazo tuzikore neza icyo ngusaba no gukanda subscribe kuri Big Town TV and then inzogera hariya nayo ukayikandaho kugira ngo notifications zibashe kugeraho wowe urimo gukurikirana Big Town TV uyu munsi ndi kumwe n'umumama hano imbere ya camera za Big Town TV nje ngo murimo kumubona uyu mumama yaje gusubiza ibyo yavuzweho yaje ababaye cyane afite n'imikinye myinshi cyane bitewe n'ikiganiro cyakozwe ahantu gutya gifite titre ivuga ngo pasteli yaneze umukobwa turasambana uwo mukobwa bavuga n'uyu nguyu mu mama turi kumwe nawe hano ngira ngo kuri camera za Big Town TV ibyavugiyemo ni byinshi uyu mugabo witwa Komeza Usenge Aphrodis we mama afite na kesi mu rukiko baravuga ngo barabyaranye ariko Aphrodis yaje guhakana umwana yaje no gukora ikiganiro ahantu avuga ibintu byinshi bitandukanye kuntu
bahuye n'umu mama ameze nabukuntu ngo bari bamuroze ameze nk'umuntu wenda gupfa aramusengera nyuma yaho aje gukomeza byinshi amufungurira business yo gucuruza imboga muhereza igishoro cy'ibihumbi 500 ariko uyu mama turi kumwe n'abantu ngo yaramwambuye ayo mafaranga ntago yigeze muhereza ngo buri cyumweru yagombaga kumuha ibihumbi 100 n'ibiki byose n'ibindi byinshi cyane uyu mu mama uri hano ngo yashatse no kwica Afrodisi bamuteze acide ariko sinzi ikintu byaje kugenda n'ibindi byinshi bitandukanye reka kwanza tubanze tumuhe ikaze byinshi baza kubikurikirana icyo ngusaba no kuguma hafi muri iki kigano kugira ngo uze gukurikirana neza cyane usobanukirwe uko bimeze mama ikaze kuri Big Town TV urakoze cyane kunyakira yego watwibwira noneho kugira ngo tuze dutangira neza abantu banakomenye yego amazina ni Hakizimana Saverine yego guturuka Nyagasambu nkuko Afrodisi yabivuze numvise ikiganiro cya Afrodisi ariko yari yanze kuvuga izina ryawe ariko ibintu yavuze ngo byose birakureba sibyo Afrodisi ni umuntu ki kuri wewe Afrodisi kuri njye ni umuntu navuga ngo yari umumaro ku buzima bwanjye kuko muhekeye umwana w'umuhungu yego ariko yaje guhakana uwo mwana yaje kumuhakana na nisahara cyamuhakana turi mu nkiko nubwo yabivuze ngo yenda ngo urukiko rwabitesheje agaciro ngo ibiki nago rwatesha agaciro urubanza rutari rwaba kuko icyo twakoze ni ukujya mu nama negura rubanza nago urubanza nyirizina rwari rwaba urubanza ruzaba kuri 26 z'ukwa gatandatu yego so umwana nuwe se umwana nuwe kuko nuwe ngenda byemeza ko ariwe n'umutima wanjye sindi umuntu ugivuga Abanyarwanda no bajya bavuga ngo se w'umwana amenywa na nyina w'umwana. Rero njyewe Afrodisi twarakundanye ntabwo ari ibintu bya kubisa ku kanya ngo bize ariko navuga ngo twakoze njye nakavuze ko twakundanye ariko nshingiye uko mvuga n'uko mfata n'uko yisobanura navuga ngo ubwo ni business twarimo ariko njye nabibonaga nk'aho ari urukundo twakundanye umwaka wose nk'uko yabivuze twamenyanye aba mu biterane iwacu yarafite ibiterane iwacu abamo bakoreramo tuhamenyana ariko ntabwo twamenyanye indwaye nk'uko yabivuze ngo meze nabi nki nanjye nari umwana w'itorero kuri iryo torero rya ADPR aho ngaho twari turi nyine muri iryo torero hari abantu nta kibazo nari mfite yego twamenyanye rero ndi muzima turakundana 2019 2020 ku itariki ntakwibagirwa kuko zakwibagirwa wenda umuntu wari usanzwe ubikora cyangwa se umuntu utazi ubonana n'umugabo buri munsi ariko kuko ari umuntu twari tubonanye rimwe hashize igihe kinini ntaheruka kubonana n'umugabo kuko nari nkijijwe nubwo yavuze ngo twamenyanye ngo ndagapagani nakijwe 2017 hanyuma twamenyanye 2019 kandi nakijwe numva bindimo rero kuva mbere yuko nkizwa wenda nakoze ibyaha narasambanye birumvikana nza no kubyaramo umwana mubyara nanjye nkiri umwana rero twamenyanye mvuga ngo ni umugore kuko nari mfite uwo mwana w'umukobwa nabyariye iwacu ubwo rero tumenyana turakundana nabyita ko ari gukundana ariko nshingiye uko abivuga ubwo ni business ahari yararimo gukina ariko yayikinaga njya mbwira ko nkunda bibiri na makumyabiri ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi ariko kwa gatandatu nabwo nabyibagirwa n'isaha ntuje neza nayivuga nibwo yanteye inda y'umwana w'umuhungu kuko nibwo twaryamanye mwaryamanye rimwe cyangwa kenshi twaryamanye rimwe uwo munsi antera inda ariko nyuma yo kumubwira ko nasamye twakomeje kubonana kenshi yantereye indi iwe mu rugo ariko nyuma yo kumubwira ko nasamye twahuriraga hagati y'uko kumubwira n'ameza ane twahuriraga kenshi mu irogi Kabuga hanyuma nyuma indi maze kugera nko mu meza ane nibwo twanzuye ko tugomba kwishyingira turishyingira twinjirana mu nzu twabanye mu Nyagasambu mwishingiye gute urumva twakundanaga mbwira ubukwe ariko mubwiye ko ntwite arambwira ngo ntabwo byakunda ngo nta mafaranga y'ubukwe afite ahubwo arambwira ngo twishyingire ubwo rero twapanze kwishyingira mu rwego rwo kugira ngo
ntabyarira iwacu. Turishingira dushaka inzu nyagasambu. Mwaje mu rusengero, mwaje mu rukiko cyangwa mwabigenje. Twagiye urumva nibyo nuburaya nyine ni bwa buraya twakoze icyo kitu buraya. Nta rusengero twagiyemo, nta murenge, twarabanye nyine nk'ibiraya biraho ngaho. Ikintu nakoze cyane mu mama ari honest avugisha ukuri ngo nuko nari nyinjijwe ariko nakoze ibyaha narasambanye. Ndanabyara. Ngo twagiye muri lodge. Sawa, reka tujye muri story noneho. Komeza. Yego, ubwo rero inzu twabanyemo twayibanyemo nyagasambu hariya ba nyiramazu twakodeshaga nabo Frodisi baramuzi. Sinzi impamvu ari kubindikiranya ikibi kandi azi neza ko abantu bamuzi. Frodisi inzu twabanyemo yari umugore n'umugabo, urumva bari bafite nyirako twari dukodesheje na ba nyiri inzu barahari, abaturanyi barahari, bazi ko nabanye nawe kuko ntitwabanaga mu gipfundikizo, twabanaga mu nzu. Kenshi nkunda gusaba abanyamakuru nk'amwe mu biganiro bindi nakoze mbere, nababwiye ngo muzagerageze nibura basi mutere intambwe muze nyagasambu mu kagari twabanyemo, mu mudugudu twabanyemo. Mumenye ukuri ko ibyo Frodisa avuga niba ari ukuri koko cyangwa niba ari njye ufite. Nimba wadusabye mu kiganiro cy'ubutaha nje nzaza. Uzaze rwose. Yes, reka duse nkaho dusubira inyuma gatoya ukuntu mwamenyanye. Ngo mwamenyanye urwaye cyane, we yari umuvugabutumwa n'umuririmbyi wa gospel. Mwamenyanye afite igiterane, sinzi nimba ari gute, yaza uza kumwegera ngo umeze nabi urwaye wenda gupfa, aragusengera, nuko nguko mwamenyanye. Ibyo yavuze nibyo cyangwa ntago ari byo? Frodis arimo aradefanda ibyaha. Twamenyanye ari mu giterane mu ivugabutumwa iwacu koko. Ariko nari muzima, nari umuririmbyi muri iryo torero. Yewe n'indi mirimo wenda ya ngombwa ya bugufi narayikoraga nk'umwana w'itorero wari wizewe n'itorero. Kuko ku nsengera si wacu ku itorero hari habuze abanyamasengesho, kandi nanjye ubwanjye nari umunyamasengesho n'uyu munsi ndiwe. Ntabwo yari bunsengere kuko rero nanjye nari nshoboye kwisengera. Ngo mwamenyanye bari bakuroze urugwaye wenda gupfa aragusengera, nibyo wari urugwaye bari bakuroze? Arabeshya rwose, arabeshya pe, arabeshya. Okay, we tubwire ukuntu mwamenyanye noneho. Nabisobanuye. Wabisobanuye. Twamenyanye nk'umuvugabutumwa wari waje iwacu ku itorero. Ibyo kugusengera n'ukuntu wari urwaye wenda gupfa? Ntigeze nsengera kuko sinari ndwaye. Nari muzima. Nari muzima, gusa ahubwo yarambonye aramanurira. Amusigaza mu bandi bantu ngo arigiye kumpanurira. Arangije arambwira ngo nakubonyeho imigambi mibi ya Satani myinshi. Fata nimero yanjye ya telefone uze kumpamagara ntuje ngusengere ningera mu rugo. Nuko nafashe nimero za Frodis, ageze mu rugo koko ndamuhamagara, manurira n'ibintu byinshi kuri telefone. Hanyuma arangije aranambwira ngo nguhaye uburenganzira bwo kujya umpamagara kenshi. Hanyuma ariko sinabikoze, buriya nubahaga abantu bakozi b'Imana kandi niwe umutsinda cyabo ba. Ntabwo najyaga muhamagara nk'uko yabinsabye. Ariko Uwiteka ryose saa cyenda za nijoro yarampamagaraga. Nuko byatangiye akampamagara, gusinzira amasaha yo gusenga ageze, byukusenge nkakanguka nyine, akambaza urimo urafashwa n'irihe jambo, urafashwa n'ihe ndirimbo, nkamubwira. Ariko arangiza akarenzaho ijambo ngo ndagukunda kandi ndakubaha. Hanyuma biza kugera igihe uko tuvugana kenshi, ampamagara, yarampamagaraga pe. Kuko njye kenshi ntabwo njya nkunda kwimenyereza abantu b'abakozi b'Imana, ngo njye namwubahaga mu mavuta ye namubonanaga, nkirinda kumuhamagarira ubusa. Ariko we buri gitondo saa cyenda za nigitondo yarampamagaraga. Birangira rero ibyo gusenga agiye abigabanya, ahubwo agatangira kumbwira ko nkunda, akambwira kuki nkubwira ko nkukunda, wowe ntumbwire ko nkunda, bya bindi byabwitereta nyine kw'abasore. Hanyuma bigezamo nanjye nyinjira muri mudu y'urukundo nyine dukundana uko nguko, nuko byatangiye. Okay, mumaze kumenyana hari byinshi byaciye ahangaho hagati. Ni gute mwaje gupanga gahunda yo gucuruza iyi business y'imboga? Ngo kamubwira ngo papa wanyu yarabataye ajya Uganda, sinzi mama wawe ngo ibiki n'ibiki, umubwiye ko ubuzima burakomeye cyane, nyuma biza kuzamo muri gahunda yo gutangiza business yo gucuruza imboga. Ibyo byo byaje gute? Ndakunda kuvuga ijambo ndisubiramo.
Frantis arimo arabindikiranya kurakuze hanyuma akiyitirira hari ukuntu ubana n'umuntu mukamenya akakumenya cyangwa se mukamenyana ku kintu runaka yajya kugusenya no kukuvuga washaka akuririra kuri cyakina kuziho kuko urumva umuntu twabanye umuntu twabyaranye umuntu twagize gute ubuzima bwanjye ho abuziho usibye ko arimo no kubuvanga akavangamo n'ikinyoma cyinshi ariko nkuko yabivuze yavuze ngo ikinyoma kiri hutarikiyo bigeze ku mupaka ukuri niko gusaka imbere gatoye kuri kuraza gusaka nje twamenyanye iyo business avuga nari nsanzwe nyifite nari nyimaranye imyaka 2017 nibwo ninjiye muri ako kazi kuko twajyaga tugira n'amakontara dusinyana nabo twakoranaga nabo rero byose ndabifite twamenyenye 2019 business nayitangiye 2017 mu kwezi kwa 7 nibwo natangiye business yo kugemura imboga ho hano kandi Fredis kwamenyenye 2019 twamenyenye mfite amafaranga yanjye nibitseho njye ubwanjye nifite akazi niyubatse nari niyubatse ahubwo bigaragara ko atankundaga ahubwo icyo yanciye nuko yaramaze kumenya business nkora kuko umubye yaramaze kumana yera yambajije ngo Kimana iri kumbwira ngo akazi ukora nakumugisha ukora akazi bwoko ki ndakamusobanurira wenda hari bihereho nubwo yahisanya kinimero ambwira ati fata inimero wowe ujye umpamagara ngo usengere kenshi ndabona imitego wenda biheraho ngo ikigaragara ntiyankundaga ariko yarankurikiyeho akazi nari mfite kuko kari kifashije ariko yivuga ngo yangurizaga se yarandusha amafaranga nari nifite nari nifite nabanzi biwacu bazanakurikira ikiganiro barabize akazi nagatangiye 2017 twamenyenye 2019 ubwo nari nkamazemo imyaka ingahe mbere yuko njya kumwitakisha mama namenye ubwenge adaca incuro ahubwo iwacu baca incuro n'uyu munsi kandi baracyaca incuro nago mama aca incuro rero arimo arabeshya aho hantu navugisha ukuri riko Okay, nuza kuno yavuze ngo yaguha 5,000 maze je mu mibare muje mu mibare musanga ko buri cyumweru mugomba kujya mubona inyungu y'100,000 bya buri cyumweru maze amafaranga wagombaga kujya uyamuhereza cyangwa sinzi ikintu mwagombaga kuyagabana cyangwa nimba ari kumuhereza arategereza araheba nyuma utangira kumubwira ngo reka ngo sinzi ngo aya mafaranga yagumane kugeza nyuma y'umwaka uze sinzi uze kwimuka ibintu nk'ibyo ngibyo mu kiganiro ngira ngo nawe waje kubyumva ibi byose yabivuze kuri wowe yego nabisobanuye ko business twamenye nyifite wari uyifite hanyuma rero ibyo kuvuga ngo nago guha 5,000 oya vugisha ku nago yaguha 5,000 ariko mana yanjye basi ubwo sinzi mbuze kuyamuhari ngiye kuko iki kibazo n'igi gifite ni ukigize yayampaga se yarandusha nago ageze kugwereza 5,000 usibye n'ibihumbi nta n'igiceri cy'ijana yampaye ehe niba bifitiye inyandiko icyakora akabigirira niba nta nyandiko kwa bifitiye record cyangwa ko bifitiye ibimenyetso ubwo asabyerekana ngiyewe ntabyo nzi basi wenda hari bishobora kutahawa wenda akavuga ngo yayampaye ubundi se reka nkubaze kavuga ko ntigeze mbana nawe akavuga ko ntigeze nkundana nawe akavuga ko yamenye kube yangiriye impuhwe uba abantu bose baba mu nsengero bababaye agira umushinga wo kugenda bafasha yavuze ngo afite abantu benshi afasha benshi cyane ku buryo ufata umuntu mudafite icyo muhuriraho utari umugore wawe utari indaya yawe mbivuga uko udafite utamutereta nta n'ikindi kintu musaba ugaba ari 5,000 ukabimuhereza ntimugiranye inyandiko icyo kibaho nawe uri umuntu mukuru isubize ese ibya business n'urukundo niki cyatangiye mbere mu gukundana cyangwa na business y'5,000 business yari yanjye iyi y'5,000 ntayo nzi kuko nta niyo yigeze ampa nje business nayo ikinyenge nyine ntaramenyana nawe nago yigeze ashaka ko muvangamo umutungo kugira ngo mukorane business cyangwa ibintu nk'ibyo ngibyo kuri ibi bintu yavuze nkorana nawe business se akazi nakoraga kagiraga kontara ya buri kwezi ya buri mezi atatu buri mezi atatu ubundi musinya kontara ibifite uwo yanditseho
izo kontara nagiye nsinye iyo myaka yose kugeza 2021 akazi gahagarara amakontara ndayafite nubwo none ntayazanye ahanga wasanga mizi nakomeza usenge Aphrodis ikirenze ibyo kandi kwamenyenye business yange yarubatse izina maze igihe yibyiyitirira kuko naho business yange nakoraga nibyo yankoreye bihurira ahubwo ne warumfitemo business so na ibi bya business by'ibihumbi 500 n'inyungu y'ibihumbi 100 buri kwezi nibiki byose n'ukwanga ko no kwanga kumuhereza amafaranga ibyo kwimuka ibi byose yarabeshye ese ubundi reka nkubaze icyo ni icyambere niba tutarakundanye nkaba ntari umugore we nkaba nta nicyo yaramfashije yagiye kumpa amafaranga ngana cyo nta nyandiko dupanga iki icya kabiri niba nta nyandiko afite ntaki niba nta banka afite ngo afite nkuko twumva ko je banke kopedu kuki ndi ahubwo ubutabera bubikurikirane neza iyo bayitarambere kandi muri leta yacu y'u Rwanda ndibwira icyo kintu kitemewe agira banke bamukurikirane mubaze neza niba agira banke igomba kunguka ayo mafaranga buri kwezi ibihumbi ijana bya buri kwezi yego okay ibi ngibi nimba wabihakanye sawa reka tubisimbuke ugatoya ariko ni ibintu yivugiye bitewe n'ikiganiro twabonye okay ngo mugihe muhura mugiye mwahuraga yagusanze ngo uragapagani maze amaze kugusengera hari ibintu yagusabye kureka ibyo bintu ni ibihe sina bisobanura ndabizi ubwo we wabinsabye ni ubizi nge twahuriye mu rusengero avuga ko twahuriye mu giteranira we yabyivugiye ngo ari warozwe urwaye wenda gupfa hanyuma koko ko twahuriye mu giterane nyine twahuriye mu nzu y'Imana nako twahuriye mu irogi kugira ngo avuge ko ndagapagani ntitwahuriye mu gicaka yansanze mu rusengero mazemo imyaka itatu nkijijwe yego nimikeya nari umwana mu gakiza ariko Yesu yari yarampamagaye niyo mpamvu ibyo nta yankoreye byose iyo mba ntarumvishije ijwi uyu munsi mba ndi umusambanyi ntunzwe n'uburaya n'ubusinzi kuko nkurikije imibereho ndimo ariko kuko nari narahamagawe n'Imana ijwi rya ryo ryansanze rikampagakiza kayo kubuntu niyo mpamvu uyu munsi nkibyicayemo okay reka use nkaho utubwire ukuntu mwaje gutangira gukundana kuko wewe wavuze ngo yewe yakomeje kugutereta akakubwira ngo ko nkubwira ko ngukunda wowe utansubiza mwaje wowe waje kwemera gute cyangwa yaje gukoresha zi technique aragufatisha nawe uremera ngo reka dukundane nta technique byamusabye kuko nubwo yambwira guko nge namwubahaga nk'umukozi w'Imana kandi nkamwubahira mu mavuta ye nabonaga ntabasha gupfundura imishumi inkweto ze ariko uko anganiriza kenshi suko nari mwanzi cyangwa suko nabonaga ari umusore mubi ntakunda ahubwo nuko namutinyaga mu mavuta ye yari afite yivuga butumwa ariko uko agenda anganiriza kenshi anyiyegereza cyangwa se anyereka ko turi kumwe nange umutima wagiye ubohoka mwemerera ko dukundana turakundana 2019 nabisobanuye kugeza 2020 ubwo twaryamanaga kantera inda nyuma yo kumubwira ko ntwite bana yanjye Aphrodis yabyakiriye neza namuhamagaye mubwira ko urumva natangiye kumva ntameze neza ndamubwira rero ngiye kwa muganga ntabwo nzi ndumva ntumeze nabi nshobora kuba wenda ushobora kuba warantenda ariko reka njye kwa muganga mu kuvana igisubizo kwa muganga nsanga ntwite ndamuhamagara mubwira igisubizo nakuyeyo yahise ambwira ngo reka mpereze Imana icyubahiro sinakora ikosa ryo kugusha umukobwa udasenga Aphrodis iryo jambo wararimbwiye yararimbwiye iryo jambo ngo sinakora ikosa ryo kugusha umukobwa udasenga hanyuma arambwira ngo reka ngo humura umwana wacu azaza ari igisubizo cyacu umwana wacu nabwo ngo ntabwo umwana ari igihano cy'Imana ahubwo n'imbabazi z'Imana aranabyishimira arambwiye ati nukuri ndumva nishimye nanjye ngiye kubona imfura ngiye kugira ne kandi yaranambeshyaga ntiyari imfura kuko hari undi mukobwa waje kugaragara mu itangazamakuru avuga ko bafitanye abana babiri b'abahungu kandi abo bana bari hejuru y'uwanjye
ariko we abimbwira yambwiraga ko ari impfura ye ntwite anyitaho mu buryo bwose bushoboka hahandi niba yarampamagaraga inshuro ebyiri ku munsi buri saha yarampamagaraga noneho ambaza umeze ute umwana ameze ate mbega amaka yazenyereka ko yishimiye umwana wanjye hanyuma nyuma yo kumubwira ko ntwite nizo keya zose nibwo nibwo twabonanye inshuro nyinshi noneho twabonanye kenshi gashoboka inshuro nyinshi urumva naturukaga irwamagana nkareba kujya kuzamuka igasogi akambwira ati noneho tujye duhurira ikabuga niho hafi tugahurira mu rogi ikabuga tukaryamana nkataha naho gataha ya indi maze kugira mu mezi ane nibwo twapanze gahunda yo kwishyingirana bivuzeho tupanga kubanika nyagasambu na niyo munsi ariho nkiri mwarahabanye twarahabanye twinjiye mu nzu ku itariki 22 mu gihe cengana gute z'ukwezi tega amatwi mbikubwiye yego kwinjiye mu nzu twakodesheje ku itariki 22 z'ukwezi kwa 11 2020 wibuke ko nakubwiye kinda yiye ni inteko ku itariki 7 ku itariki enye z'ukwezi kwa 7 2020 hari kuwa gatandatu twinjira mu nzu kuri zo tariki mbanje kuvuga haru Frodisi twayinjiranyemo twayiraranyemo twayiriranywemo twayibanyemo mubana nk'umugore n'umugabo twabanye nk'umugore n'umugabo mu nzu hanyuma hashize iminsi mike ya gusarambwira ngo ndashaka ko tubana mwibanga kubera impamvu aho tayari umaze kumubwira ko twite tayari nyine kutwita yarabyakiriye urumva indigeze mu mezi niko twabanye ya Arangije arambwiye ati rero ndashaka ko tubana mwibanga kubera ko akazi kanjye nivuga butumwa ni indirimbo za gospel z'umurimo w'Imana abantu baramutse bamenye ko twishyingiye ntabwo ibiterane byakongera gukorwa rero ndashaka ko tubana mwibanga hanyuma abantu bakazamenya ko mbana nawe ari uko twakoze ubukwe ati nge nzajya kugusaba nk'umufiye mere dukora uko nk'umufiye mere usabye ariko mbizi neza kutubiziranye ko umwana ari uwanjye hanyuma kugura ko nari nzi ko nyina akazi kari ivuga butumwa ari umurimo w'Imana ari kubwiriza n'iki ndabyakira ariko uko tugenda tubana inshuti zacu zigenda zibimenye zabize zabizanjye kuko twozaranadusuraga yewe n'imiryango ye iraziransura turamenyana n'igihe cyo kubyara cyarageze umuryango wanjye uraza urampemba Frodisa wakira nk'umugabo nyirurugo rero twarabanye mu nzu kuva ibimenyetso birahari hano nazanye n'igipapuro cy'umudugudu kuko urumva urukiko ndimo nabwo rwansabye ibimenyetso byemeza ko nabanye nawe rwansabye igipapuro cyanditswe n'umudugudu giteyeho kasho y'akagari yemeza ko nabanye nawe mu nzu nakizanye hano uze kumbwira nkiguhe niba ngombwire nkikwereke yego urumva n'urukiko rwarabinsabye hanyuma twinjiranye mu nzu nyine kuri iyo tariki tubanamo ariko mu buryo bw'ibanga bigeze igihe ariko bijya kwa rubanda noneho tubana ikindi yansabye yarambwiye ngo inzu y'igasogi aho yarasanzwe akodesha arambwira ngo ntabwo ashaka kuharekura ngo reka tujye dukomeza tuhishyure kuko covid nivamo azashyiramo studio arambwiye ati studio igira amafaranga kuko muri iminsi twabanye ngo ari umunyamakuru ngo wa Shenge TV arambwiye ati reba ibintu nkorera uriya mugabo nanjye nakagiye mbyikorera dore ka nanyishyura n'abanyambura ibintu nk'ibyo ati rero ni covid nivamo nzashyiramo studio tuhakore hari ahantu kubera ko abantu bamaze kuhamenyera nahakorera bigakunde nuko ati ni mpamvu nashaka no kwerekanyiraho ko nahasezeye ati ubwo nzayanjyayo rimwe na rimwe kugira ngo bagaragare ko nkihari nanahishyura kugira ngo covid nivamo tuzahakorere arambwiye ati nge nawe tuzimukira ariko tumaze gukora ubukwe ubwo ndabyakira nta kibazo yewe inshuro nyinshi ikintu kiri kumbabaza cya Frodisi nuko ibyo namukoreye arimo kubyiyitirira ariko nge nabikoraga nzi ko ndi kubikorera umugabo twubakanye urugo nk'umuntu nge wari ukeneye kubaka ariko ikigaragara yankeneyemo iyo business kuko mu minsi twamaranye kuva ku itariki 22 z'uko z'uwo mwaka 2020 kugeza 2022 mu kwezi kwa mbere Frodisi parking imyenda agenda iyo nziga soge ninge wayishyura 45,000 hanyuma turabana gutyo muri ubwo buryo
igihe kiragera nyine kugeza itariki nkubwiye yavuye mu rwara agenda ariko agatambere mbere yuko agenda covid yavuyemo igihe yansezeranije ko tuzakora ubukwe umuhungu atangira kugenda ubwo uko bari kumuhamagara nk'umuntu bari bamenyereho umukozi w'Imana yava mu rugo agiye ngo mwanirambiye ati ngiye mu giterana hanga habantumiye akagenda akaba yamara icyumweru ataragaruka namuhamagara ntafate telefone aha ifasha akayifata ambwira nabi akamara ukwezi atarataha aha tahiye agataha ubona ko santima zifitiye umwana ngiye ntacyo akinyitayeho ntangira kubona ko ibintu byahindutse hanyuma nyuma yuko mbona bihindutse icyo nakoze ni iki nagerageje kwihangana muri ubwo buzima kuvuga ngo noneho ubwo mbona atangiye kuza wenda rimwe mu byumweru cyangwa rimwe mu kwezi kanihangana aho kugira ngo abaturanye bazambone nta mugabo ugitaha muri uru rugo basi kamfe kurenzaho n'ibyo rimwe wenda ajya ataha ariko abaturanye batazamenya ko umugabo yantaye mu rwego rwo kuvuga ngo se nzabwira ngo iki nshuti abazumva ngo nta mugabo mfite nkapfa kwihangana Frodisi ndihangana ndashinyiriza yagira ngo aranaje akaza ubona ko impuhwe zifitiye umwana birangira na kwa gutaha kwa rimwe mu kwezi na gayaga cyangwa amezi abiri nako kutakibayeho nabwo ndakomeza ndihangana ndavuga nubwo atari yaza ngo wenda ngavuge ngo apakiye ibintu aragiye kanihangana akamamagara kuri telefone ariko hagati aho ngaho maze kubona ko ibihe bihindutse nibwo natangiye kujya uko tuvuganye nkajya mu recording avuga ni umuntu ashobora kuzana burundu nutwo nari mfite ntimaze kutumumarira nakazi kamaze guhagarara reka ibyo tuvuganye njye mbi recording yamamagara mbaza umwana meza ate yakundaga umwana w'ubundi kuntu satani yaje n'umwana akamwihakana nago nkuze nameze neza nta kibazo afite ubwo nabyibuka ariko yambwiye ijambo umwana arafite nk'amezi arindwi cyangwa umunani arambaza ngo nese ntabwo akikurushya nka kera ndamubwira ntabwo ntaracyandushya ni kwa kundi arambwira ngo namenya kugenda ngo azareka kukurushya yongeraho ijambo ngo naba akiriho nti naba akiriho arimbwira nanjye nari mfite ibimenyetso by'uko umwana wanjye harashobora no kutanabaho twararyamaga umwana akihinduranya isura yaba atakoze ibyo kandi bikaba kenshi mu gicuku cy'ijoro umwana akagagara uruhande rumwe yaba atagagaye umwana agafatwa no gushikagurika nijoro gusinzira bikanga arangije ambwira rya jambo arimbwira nanjye mfite amakuru Imana yari imaze iminsi impaye y'ibiri gufata uwo mwana hanyuma arambwira ngo namenya kugenda azareka kukurushya yongeraho ijambo ngo naba akiriho ndaceceka ndabyihorera nyuma ariko hashize imaza kureba umwana nakongeye ntiyari akinyitayeho ndamwicaza ndamubwira Frode mubwira buri kimwe ibyo twakoranye mubwira ibitangaza yanyijeje ndamubwira none izi saha ngezeho mwibutsa rya jambo yambwiye ndamubwira nti umwana wanjye ikibazo afite iki n'iki nawe urakize mubwira kenshi n'umwana aragagaye mu gicuku bya nijoro nkakubwira ndaye nicaye ari kugwa nayo mubwiraga ibyo n'ubundi ari nko kutakira utakwitayeho kuko n'ubundi yari yarantaye ariko bitaragaragarira isura y'abantu ndangije ndamubwira nti nshingiye ku bintu Imana yambwiye umwana wanjye naramuka apfuye nawe nta mahoro uzagira we Imana yari yakubwiye gute ku mwana wawe ndumva atari ngombwa ko nakivuga kuri kamera ariko njye nawe tubiziranyeho hanyuma icyo yakoze yahise mbwira ngo nta myuka ibiri bana mu nzu arambwira ngo mama ga nta myuka ibiri bana mu nzu arambwira ngo Imana izamfasha mbone n'umugore udasenga nyuma y'ibyo noneho yabaye nk'ugendera rimwe kuko yari itetse amara nk'amezi atandatu atagera mu rugo ariko tuvugana kuri telefone ngenda akomeza mirenzaho urwo rwo kuvuga ngo wenda basi nihumurize ko agihari nyuma y'amezi atandatu agarutse nibwo yaje azafite ifuhe ryinshi ambaza abagabo babahanga ibiki n'ibiki n'ubundi nshi inyuma n'ubundi wandaye ibintu nk'ibyo ariko nanjye kuko nari maze kubona ko yagiye n'ubundi nta kindi kintu nakora ndamubwira n'ubundi waragiye mubwira ijambo yamubwira ni Frode nta giti kitagira inyoni kigwaho niba ushaka kugenda upakira ibyawe n'ubundi birahangaho ugende n'ubundi waragiye
yahise apakira buri kimwe cyo cyose arata aragenda nyine ubwo asubira wigasoke nange ngoma muri ubwo buzima ariko cyakora akajya akora kimwe akamamagara mu bigaragara yasigaye akunda umwana we nkabibona wenda ko wakimufite hagatimo akamamagara akambwira ngo duhurira aha nawe ufate udukinisho tw'umwana cyangwa se akambwira ati dore ngiye gucika ngiye gucanya agasambu vaye ufate inkweto z'umwana akabona ko wenda umwana wakimufite hagatimo ariko igihe cyaje kugerana bya bindi byose arabibana na bya bindi yakoreraga umwana arabireka ngerageza kwegera inshuti ze yari yarampuje nazo nkazibwira ibibazo nge mfitanye na Frodis umbwiye waganire nawe akambwira ati mubaga Frodis yambwiye ko ategeza gukunda n'umunsi warimo nise basa umwana ngo umwana n'ubwo ndabana ntiyababuze rero tubana gutyo muri ubwo buzima ngo kuko byaje kugeza ubwo ngeze ku rwego ngezeho kuri na saha na Frodis yego tuzaza kugaruka ku nuwaje kujyana iki kirego mu rukiko byatewe n'iki kuko ni wese ujyana iki kirego ariko reka dusubire inyuma gato kubitewe n'ikiganiro Afrodis yakoze yese avuga ngo hari ahantu mwagendaga guhurira kugira ngo mukemure ibibazo bya business mwakoranaga mukagera aho hantu agasanga wateguye ibintu ugashaka kumutamika urukwavu akanga kandi washakaga kumutamika urugo rukwavu ibyo ngibyo byari bimeze gute niwe ubizi hari ibintu ntabwo nuko nsobanura umuntu yakwanze akuvuga byinshi kandi agushakira imvugo y'ikishaka kugusebyaho urumva umuntu ugeze kurwe ariko wibaza umuntu mwambaranye ubusa mukaryamana kuko ndabizi ko neza Frodis azukuri akwicariye akuzi yicariye ikinyoma cyiza kuko ibyo avuga umutima w'uzukuri ahubwo iminwa yibeshyera umutima akageza ku rwego rwo kukwita umurozi ntabwo ugeze umutamika urukwavu nibuze narumutamitse rurubisi narumutamitse ruhiye mujye guhura ngo kugira ngo mugane kubijyanye na business y'amafaranga yashizemo ibihumbi 500 inyungu y'ibihumbi 100 bya buri kwezi n'ibiki byose mukagenda ahantu ugasanga wateguye ibintu watumije urukwavu ugashaka kumutamika kanga impamvu ibyo nta bihari nuko nta business nigeze nkinana nawe ibyo rero ni bya bindi arimo gushakira inyito yo kwirengera kubwo ikibazo afite cyo kutemera icyaha ariko ibyo ntabyo nzi hano mu mvugo ye bishatse gusobanura ko hari imyuka cyangwa ibirozi something wakoresheje kugira ngo wamukoresheje kugira ngo yibagirwe ngo yaza agashaka kuvuga bya business mu bwonko ukamufunga akibagirwa mu gatata bivuze akagera mu rugo nubwo agatangira kubitekereza ibi ngibi n'icyo bisobanura reka nkubwire umuntu wakwanza gusebya icyo ashaka icya kabiri kandi iyo umuntu akwishe ntupfe akwita umurozi nicyo nabivugaho okay yigeze kujya gusengerwa n'umumama yari yanze kuvuga amazina ariko nyuma yaje kubuvuga ngo mama wase amaze kumusengera amubwira ibintu asanga ko ngo hari ibintu wamwohereje imyuka mibi hari ikintu ngo wari wamwohereje mu gihe arimo gusengerwa na mama wase byese bigaragaza ngo hari imyuka mibi wari wamwohereje ibi ngibi nabyo nicyo nakubwiye uwakwanza kuvuga ibyo ashaka nabyirutse nsanga iwacu basenga data n'umusinzi ariko ntaroga na mama nawe nuko nguko mvuka kwa twasabye Imana Samuel na Mukandeze Esperance kambivugiye kuri kamera rero yes iyo agushaka gusebya umuntu nyine umuntu yashaka kugusebya ariko birababaje buriya nkunda umugabo bitateho bose babireba okay kubera iki yeah arimo aza mu itangazamakuru uri kwisobanura uburyo yabyaranye na bariya abantu yavuze ijambo ryiza nakunze bari bamubajije kubamuvuzeho nyine kubavuze ko yabyaranye nawe
aravuga ati nge nubaho umuntu mpekeye. Mhm. Ntagira ibyo mpungabanye. Fredisi we rero basikamwe yabashaka gerageza. Mhm. No kubaho umuntu azi neza ko nibura yigeza agirira sentiment z'umunsi umwe wo kuryamana nawe. Basakamwubahira ko ngako. Ntirwa avuga byinshi navuze uko twabanye mvuga uko twabyaranye ariko sinigeze muharabika ku rwego agera havuga ibi ngibi ariko gusa kubivuga umuntu yakwanga cyangwa yakwanze agusebye ijya ashaka ninshaka mbe mubi nkuko abivuga avuga ko ndimo bari impamvu atanshaka ariko umunsi yansabaga urukundo abyibutsa akabitekereza kabiri ntashashe nayo namukinze mu maso. Yibutse amagambo twaganiraga nk'abantu bakundana. Mbizi nje ku bwanje no ibyanyizezaga mbwiraga kankunda. Basi yarenzaho gake yakareka guharabika umuntu usibye ko nani kibazo mfite. Nje nta kibazo mfite. Iyavuze cyane kondoga. Nubushize naye mubwiye kuko hari umukobwa nchi tangegeza hamagara kuri telefone aramubwira ngo ariko ujyana mama ganza kundogesha gute ngo umunsi ngo ko wamenye mbana na mama ganza utarunzi ngo ufatanye nayo kumujyana mu wapfumu gute. Nahise mpamagara Frodis ndamubwira ni Frodi iyo uvuze kondoga ndushaho kuzura umwuka wera no kwinjira mu bihe byo gusenga ni kuko umupfumu ndagera yitwa Yesu Kristo n'umushaka ntawe uzaze mukujyanewe kugira ngo urebe ko wakira ibyaha wicariye urenzaho kandi nawe ubize iryo jambo nararimubwiye. Yesu namenye Imana data wa twese iturengera ku manywa na nijoro na wa mugereho amwereka uburozi mfite cyakora yabaye abaroga bose barogaga ubwo ndoga isi yaba amahoro nje rero ibyo ngibyo kuvuga ngo baramusengeye n'ubiziranyeho ese ubundi bamusengeye biki bamusengeye ntibamuhagakiza akareka kwihakana bo yabyaye nige jamu nari ntangiye kukubwira nari mvuze buratonda mukunda kuko yemeye ukuri ariko nde nimara bindikiranye ikinyoma ariko yabyivugiye ngo ikinyoma kirihuta ariko iyo bigeze ku mupaka ukuri niko gusaka. Ureka nkubwire umupaka imbere gatoya turaza gukubitana nawe yikwepa urubanza ngo azaburana nyuma y'umwaka nk'umuntu warenganye ahubwo nasengera ube vuba hanyuma arenganurwe. Bigaragare ko ADN itamufashe koko nk'uko yavuze ko ADN ipimwa nanjye niyo ndindiriye. Hanyuma nasenge ahubwo rwigira imbere gatoya kugira ngo azashyire ukuri imbere ahabona kugaragara agaragaje ibimenyetso by'urukiko bigaragare ko umwana bamugize umwera sansa atari mwene Frodis nk'uko nabivuze kandi ajya avuga ukuriye kubindikira umuntu uvuga ukuri arabindikiranya agatabira ibinyoma byo hirya no hino Frodis ukuri nge nawe kutukuziranyeho. Okay, yes. Uriya nari babiri baba hari umwe wigiza nkana. Yes. Mama uwasengwa amaze kumusengera iyo myuka yasimuvaho atangira kukwataka kubijyanye na business agusaba amafaranga wagombaga kumuhereza nk'inyungu ivuye muri iyo business n'ibindi byinshi cyane ariko byaje kugaragara ko wewe washatse kumurya iriya business ariko ahantu yaje gusoza muri gahunda ya business yavuga ngo business yaje no gufungwa kugeza naka kanya ntago iri ikiriho kubera iki yamasengesho ngo ibibi wakoze ngo byaje kukugarukira business nayo iranahomba. Njewe tugira kontara y'amezi atatu nabigusobanuriye. Y'amezi atatu rangiye haba icyo bipiganwa. Ohereza amabaruwa asaba gupigana urumva ni amasoko. Bohereza amabaruwa asaba amasoko kuza gusaba amasoko iyo utsinzwe urataha. Ni muri urwo rwego natsinzwemo hanyuma kubera ko nigihe nagasubiyeyo wenda ngo nongere undi uko atatashize njye mwipiganwa urumva hajemo ya shoke yo kuba we yanyijezaga ibitangaza by'uko minsi nabanaga nambwiye ati COVID nivamo tuzakora business yo ya studio ubuzima bukomeze njye amafaranga nabisobanuye haruguru aye nari mfite nayishyuraga inziga sogi nkishyura niyo tubamo nyagasambu. Hanyuma twabanye afite inzu yubaka iwabo mu ngororero.
ndareba ariko ntakirangira imirasenyuka amuhamagara buri munsi ko amazi arimo kuyetembana amafaranga yose nyakuraho ndayamuhereza hanyuma igihe nagasubiye mvuga nti wende umfite umuntu nyuma urimo kumfata amaboko tumaze kubana nari maze no kumubyarira umwana mvuga naga ibintu byakwangirika umuntu tubanye nanabyayiriye mpekeye aho kugira ngo business yangirike kandi ari iby'umwana wanjye reka mbikore ubwo tuzagenda twuzuzanya nge namwizeye nk'umuntu nzi ko twubakanye rugo kabone nubwo amugani nagize ubwenge buke ntasezerana mfitanye nawe ntaki ndabize ntagize ubwenge buke urumva amafaranga barashize gutyo mu rugo buryo ariko ari wiyamazeho anyizeze bitangaza atazankorera hanyuma rero nuko byagenze ibyo kuvuga ngo business yarahagaze nyine ariko ndiho okay ndiho nabi ariko ndiho nubwo umwana wanjye bayeho nabi mu buzima ntakifuje kwabamo nshingiye mu gwe yavukiyemo yarahagaze ariko ndiho okay ngo waje kumusaba ngo kubana kandi yakubwira ngo afite umufiance kandi ngo nawe warubizi ko afite umufiance wamusabaga kubana kugira ngo bigende gute namusabaga kubana kandi tubana ngo yarafite umufiance kandi nawe warubizi erega ngo ngo gukwepa ko twabanye mu nzu no gukwepa ko nabaye umugore we Fred nabaye umugore yego wana bateranyije niwe umufiance aramwanga yateranyijwe n'ibyo yabonye kuri YouTube kuko byaragaragaraga wese wundi wahishirwe ibyo no gukwepa ko twabanye yego twabanye buraya ariko twarabanye Fred warabanye ibyo no namashyerekere nabusaga kutubana kandi tubana ni byinshi byavuzwe iyo umufiance nyine twarakubitanye namwe ni Fred sare ko kubeshya n'umugabo wanjye mwarahuye twarahuye Merize nakugakuru kwanza kuno wawe ugiye guhura n'umukeba wawe urumva biriya bisi yarantaye gakubitaniye ahantu turi gusenga turi kwisengera mpaguruka nshima imana nyine abaga ndashima imana ku mwana wanjye yakize ntanga aho uhamya gatoya nyine nuko mbivugaho mvuga nyine no kuri se w'umwana ndamusobanura kandi wabikoze ubishaka ntabwo nari muzi pe cyakora gusaga abagore mugira nuza katazanye ntabwo nari mbizi ariko nshingiye ku makuru imana yari imaze iminsi ibimpayeho ndahamya ko ariyo yari ibikoze kubera iki ubwo twakubitaniye ahantu nitangira ubuhamya nanamuvuga nyine ariko sinari muzi pe umukobwa noneho dushoje gusenga dutashye byari n'ahantu mu ishyamba nyine turi twigobetse ari kuri mbonane byari kuri mbonane turi gushima imana nyine uyu mwaka umwana wanjye arawurangije akiriho gutya na gutya nuko dushoje mu gutaha wa mufiance waranyegera hata umuntu wavugaga se ni byose birashoboka Frodise nti aturirimba indirimbo izi n'izi nti hati munyereke muri telefone turebe ndamumwereka mbona umukobwa ararize isurizijwe n'icyubahe iki ahita anyereka safe de date bari basohoye banaze poste ngo Frodise yaramaze kumurya ibintu yaramubwiye ngo nubwo urumva uwo mukobwa urya yabimbwiye mu yambwiye ko yatwite inda ya meza abiri hanyuma yamubwiye ko nta bushobozi afite bwo gukora ubukwe nka cya kindi yambwiye aramubwira ngo nabamuhaye ibihumbi 700 kugira ngo bajye kubutegura urumva umukobwa nawe wagize ikibazo cyo gusama arabimuhereza ubwo nyimara kumusera yambwiye nti sitana nasi ubwira bigenze ute mubyeyi kandi utwite ati wacu turifashije aho kugira ngo njye kuruhira ku muntu umeze gutya nzayibyarira iwacu ariko ntabwo nkibanye nawe gusa duheruka nubwo niba yaraje kubyara niba bifite ukundi byagenze nta makuru mbifiteho aho naba mbeshye duheruka nubwo ariko fiance twarahuye da birangira ariko si ubona ko wabasenyeye ufitemo uruhare rwo gusenya nareze nuko nyine cyangwa nawe wirwanaga mu byawe oya nanjye ntabwo nari muzi pe ntabwo nari muzi ntabwo nari muzi twamenyaniraho ariko niba naranabasenyeye nawe yancenye umutima yihanganye
nawe yashenye umutima nyihanganye kandi nawe yashenye ni benshi cha turaseka ariko birababaje. Okay, waje gutanga 120,000 ku mupasteri kugira ngo ubashe kurogesha uyu nguyu mugabo. Okay. Ya bivuze muri interview yawe wabyumvise. Nabyumvishije. Eh. Ah, harahantu yigeze. Yavuze ngo mupasteri ngo dufitanye inyandiko. Iyo nyandiko niba narayimuhaye nkayimuhana n'uburozi n'amafaranga. Niba umupasiteri ariwe warogaga nkamuha amafaranga ngamundogere. Nago nabashije gusobanukirwa aho ngaho hariho. Ariko nshingiye ku kantu yigeze akora mu Bugesera aho ahantu yigeze avuga ko nagiye kumuhagarikishiriza ngo ari businye kontara zinga nagiyeyo. Arangije agura umugabo. Bibiri ivuga ngo nabagabo b'ibigoryi. Baza ku nabagabo b'ibigoryi araza aza kuvuga imbere y'itangazamakuru ngo yanteye ndarambura ngo niwe se w'umwana wanjye uwo mugabo ndi nago muzi namubonye ubwo ngo ubwaza mbwira ngo umwana wanjye se ngo ameze ate mbona ashaka kumuyambira ndamwirundirukanka mwirukanka abantu batise bimeze bite nti umugari barankorera ku mwana kandi simuzi nabanza nyibwire bamubaje bati bamugabo kuki uri gushaka umwana ati nge wi umugore ni nge wamuteye ndayo uyu mwana nene nene naramubuze byagaragaye ku binyamakuru kuri Kiranuka TV ni hiye video iri rero ndavuga umuntu wahangaye kugura umuntu uribuze kwita se w'umwana nago yareka kugurira abaza kunshinja ko nabahaye uburozi wenda niba byana baho nago mbizi ariko icyo nzi cyo niba narabahaye uburozi ariko niba narabahaye amafaranga bahana uburozi niba uwo mupasiteri yari umurozi nkamuha amafaranga mundogere ntago mbizi ntago nabisobanukiwe ngo hari n'inyandiko y'120,000 watanze ku mupasiteri kugira ngo murogeshe n'umugabo ariko mu rukiko habaho intuza habaho ikintu gipima inyandiko ko ari umuntu iyo nyandiko niba gihari bazayizane mu rukiko basuzume niba iyo nyandiko koko ari yanjye twagiranye na sinyatire niba ari izanjye koko niba hariyo twagiranye mwateguye gahunda yo kumuhereza acide kugira ngo yita mu mwice nyine twateguye simbizi ibyo bya acide ngo yaje kuraburwa n'undi muntu nimba arabicika gutse sinzi ukuntu yaje kubicika ntabwo nibuka neza ukuntu yabisobanuye ibyo byose nibyo kwirengera ntabyo nzi ntabyo nzi hari ibintu mba ndimba nabura uko mvuga ntanubwo mfite uko mbisobanura hakuba ubundi yaretse kubindikiranya ukuri akemera akavuga ati narasambanye mumbabarire basi icyo ntigihagije iyo umuntu ushaka kwambwira Israel Mbonyi niwe waririmbye aravuga ngo niba ushaka kugira ubwiza n'icyubahiro ubishakishe gukora ibyiza udacogora ahari ariko twacogora nk'abana b'abantu kuko turi abantu Dawidi yabivuze neza aravuga ngo mu byaha niho mama yambyariye niyo mpamvu umuntu agambira gukora ibyiza bikamutanga imbere ariko tubeshwaho na mbabarira mana ubundi umuntu aciye bugufi agasaba imbabazi akanagaragariza abantu n'isi ko basi ibyaha yabikoze ariko wenda mu gihe yari yaraguye ariko wenda yabyutse ari mu nzi akareka kwicarira ikiba cyiza Fred twarabanye twarasambanye yego twari ibiraya ntitwari twarasezeranye ariko basi ibi bica hejuru y'ibinyura ku ruhande kandi sinanjye ngenyine n'isirabizi uzarebe muri komantere icyo kiganiro yateye nge nta telefone niringira uzarebe komantere z'icyo kiganiro koko wakwihanye ugakizwa ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza imana mu mwitangiriro yigeze ibwira Kayini iramubwira ngo ibyaha biri kwitugatugira ku rugi rw'umutima wawe ariko ni wowe ufite uburenganzira bwo kubitegeka iyo wananiwe gutegeka ibyaha ku mutima wawe byanga bikunda uhinduka igicamuke n'inzererezi mu isi rero nawe nadakizwa natareka ibibi bye natareka inzira zembi natareka ubwicanyi bw'imitima y'abantu asanze mu nsengero Kazungu Denis yicaga bahuriye nabo mu kabari no mu bumaroge ariko ikibazo cya Frodis yica bahuriye nabo mu nsengero nadakizwa reka nkubwize ukuri azahinduka igicamuke n'inzererezi mu isi ku buryo wamugiranye na Kazungu kuko Kazungu yisha abo hanze mu maroji n'ibiki cyangwa se niba adakijwe nasohoka agenda mere nk'abajya kwica abahuriye nawe ikibazo arimo arasohora intama ahubwo abapasiteri n'abashumba bashumbye amatorero babe maso kuko sinabo wenyine bibiliya yarabivuze ngo ni amasega
aryana yiyambitse uruhu rw'intama ni menshi mu murimo w'Imana agenda yica abantu ese kaside wari wagakuye he kaside se ntago mbizwe n'ukazi ekuko yavuzinga mwari mwamuteguriye aside mushaka kuyimuha na ari wakuye he ntago mbizi iyi aside yarateguye umuntu akamuhiya akamugirira ibanga akamugira impaka amenera ibanga ki aside bayifashe kucya tahisa yizanaga yereka ubuyobozi umuntu azi neza ko ndi kumusebya ndi kumuhise basi ngayere kubuyoza avuga ati dore ngo uyu muntu yaragiye leta ntiyemera uburozi ariko bagufatanye igihanga nk'ikimenyetso byanga bikunda ngo itegeko rigomba kuguhana kucya atakijyanye ngo hari ibiganiro 8 n'umubare ndawibuka yavuze ibiganiro 8 wakoze kuri YouTube ibi byaramubabaje eh narabikoze kuko yeriki arimo arica abantu mu nsengero agenda ashomba intama zikiri ntoya mu gakiza zitari zakura akazica imitima akaziboza narabivuze mvuga kuri ku mutima wanjye kugira ngo bamumenye gusa nihana Imana yaravuze ngo nimwihana nzabagarukira ariko niyanga inkoti zamurya y'Uwiteka nakizwe ngo aragutinya cyane uzi gusigana imyanda na imyanda isigwa n'ibyaha bye kuko ibyaha inyanda n'ibyaha ibyaha byane n'ibyo musiga imyanda naga ari njye musiga imyanda kuko yavuze ngo ningurube ingurube ngo urwanye ningurube igusiga imyanda musiga imyanda nave mu bugurube nyine nakomeza kubamo buzakomeza uyu musiki nyanda ni byaha by'inyanda n'ubusambanye bw'inyanda n'ubuhehesi bw'inyanda ni usinzi bwe nibindi ntiriwe mvuga tuziranye nyatari araho yavuze ngo yarango naramubwiye ngo ngubwo mugenga mubwiye ngo ikintu ngubwo ngo sinzi ngo nibari bya namubwiye ngo ntabikore ngo nayo ngo azahura ngo azagira te ngo nawe ntakiza sinzi ukuntu yavuze ngo namubwiye nigeze mubwiya ni Fred nudakizwa yes eh kukana njya ko nigeze nkamubwira nge nawe turi kuganira twari tukina abana nshingiye kubyo namubonagaho nge nubwo twishingiye cyatukagwa muri cyo cyaha nge namufashe nk'umuntu nkuko nange nivugaga naguye mu cyaha ariko imbabazi z'Imana ni inkome basi Imana izatugira imbabazi tugarukeho hari aho yavuze ngo business yaje guhomba kuko na ngo kubera ngo ko nari nambuye nyirayo suko nayi mwambuye uko byaha cyo byasa kose yuko zicyaha ingaruka zicyaha urakibona kuko Imana yacu ni Imana ifuha byanga bikundi yuko zicyaha imbabazi z'Imana zikuba hari ingaruka zicyaha ntizibura kuba uyu munsi ndi mu bushomeri kuba uyu munsi nta kazi kuba mbayeho nabi kuba ubuzima nica muri agasambu ni ingaruka z'icyaha cyanjye kuko nasambanye nkagwa mu cyaha nkasambana nkagerekaho kwishyingira ariko Mika yaranditse bice 7:8 aravuga ngo wa mwanzi wanjye we winyishuma hejuru ningwa nzabyuka aravuga ngo nzicara mu mwijima nzihanganira igihano cy'Uwiteka kuko namugomeye nzicara mu mwijima ntegereza Uwiteka kugeza ubwo azaza akamurikishiriza mu maso he ndabizi neza ko imbabazi z'Imana ziri kuri njye kandi aho nicaye muri ubwo bucomeri mpategerereje Uwiteka kugeza ubwo uburakari bwe buzampita kongera kugirira neza nawe yabaye yameraga cyo ni hatari cyane turi hafi kugana ku musozo ariko reka tuse nkaho dusubira kuri kubirego nabyo yabivuzeho ngo wamureze ibintu byinshi ariko kuri wewe mu bisobanuro byawe ni kubijyanye n'umwana gusa ibindi wamurezeho ni bihe ni bwa bucakura gusa icyo namurezeho nagishingiye kuri kiriya kintu nakubwiye cyo mu Bugesera kiwaje kwitirira se w'umwana naravuze niba Fredis akomeje kumakana umwana gutya uyu mwana uzakura agasanga hari abamwitiriye wenda namugenza aba ntakiriho cyangwa na se mu gihe yapfuye adasobanuye ibintu urukiko rutabisobanuye uyu mwana ntiyazagira ngo nyina ntazaho yamukuye hanyuma nyagiye mu rukiko nsaba uburenganzira bw'umwana wanjye kwandikwa mu irangamimerere impapuro umunyamategeko wanjye ikirego yaracyanditse n'ubwo iwe nde ikirego ntakizanye nabikwereka icyo yanditseho icyo yasabye n'uburenganzira bw'umwana wanjye kwandikwa mu irangamimerere nka se w'umwana ikindi agatangirwa indezo zikwiriye nk'uko ababyeyi bombi bafite inshingano zingana mu kurera umwana rero icyo namureze n'uburenganzira bw'umwana wanjye kugira ngo nsobanure umwana wanjye ejo nanakura nzamusobanure nti dore si ibyo yagukoreye
ntakenera mureze ni bwa bucakura n'ubugambo bwinshi bwa Aphrodis nubwo yavuze ngo nahamagaje abatangazamakuru n'ibiki nagiye ngenyine n'umwana wanjye muhetse mu mugongo nta wundi muntu warundi inyuma ntatangazamakuru ntacyo nare bujyana itangazamakuru mu nama ntegura rubanza oya urubanza ntirwari rwagera urubanza ruri mu kwa gatandatu 2026 nare bujyana inama ntegura rubanza twari tugiye mu rubanza nta rubanza rwari rwabo cyakora mumbabariye guhera ejo bundi 2026 z'ukwezi kwa gatandatu mu rubanza nyirizi mwakabaye muzaba muhari nk'itangazamakuru mukazankurikiranira urubanza mpaka rurangiye kugira ngo abanyarwanda bamenye ukuri kuri Aphrodis uzatwibutse tuzaza noneho hari kindi yavuze ngo hano nago ari bisa nko kukunaniza ngo mu mutima we no mu mutwe nago aratuza mere neza ngo iyi kesi aza urubanza zarusubira mu mwaka utaha weho ubwo se umwaka utaha ahubwo kubera ko yarenganye yagasenze isengesho rivuga ngo cyamaruka bavuba kugira ngo arengane ngo kuri kujye habona ararupororonja kubera iki bane ukiko nibwo rubanza urumwa igihe cy'urubanza ntagari ushaka ko niwagari ubutegeko urukiko ariko ashaka ko afite n'uburenganzira bwo gusaba igihe aya makuru mfite nuko ngo amaze kwaka ngo yamaze kubona ni visa harya ni pasi ngo yamaze kubona pasiporo ngashaka kujya muri Kenya wihunga urubanza yirihunga ahubwo narwinjiremo hanyuma arengano arajya muri Kenya kwendike nicare hasi urubanza rubanze rurangire okay tujye kumusoza icyo umushakaho niki wowe nk'umu damuvuga ngo mwabyaranye byose yakuvuzeho nibice byose ni byinshi wowe icyo umushakaho niki bungo icyo mushakaho niyemera ukuri ko ibyabaye aco bugufasa bimbabaza abantu n'Imana nabo yahemukiye ku kindi kandi nari ndimo kukavugaho mbonye yararimbye ngo niba ushaka kugira ubwiza n'icyubahiro ubishakishe gukora ibyiza udashobora Imana yongera kubaza Kayini yamubwira ngo mbese ukoze ibyiza ntukore ibyiza ntuzemerwa nanjye mubaza ko kandi Sefrodi ukoze ibyiza ntiwakwemerwa Imana yabwiye Kayini ngo mbese ukoze ibyiza ntukore ibyiza ntuzemerwa mbese we akoze ibyiza ntiyakwemerwa nareke kwicarira ikinyoma cyiza ahubwo avuga ukuri ku mutima we kuko iminwa ye n'ururimi bibeshyera umutima ikindi kandi Imana yaravuze ngo murabikora ikabihorera ariko iravuga ngo igihe kizagera ngo mbishyire ku mugaragaro ngo byose uko bikurikirana ntago Imana izahora icecetse ku bantu biyoberanya mu murimo w'Imana kuko abavuga mwami siko bazinjira mu bwami bw'Imana kandi abavuga ngo Imana ngo Yesu ntago ariko bose Imana ibemera kwita umukozi w'Imana kwita umuvuga butumwe kivuga ibyiza ngo warabwirije ngo wagize ute Satani yigize marayika w'umucyo nareke kwigira marayika w'umucyo kandi atwikira ibibi n'ibyaha byinshi bimwihishemo ibi ndabivugishwa n'akababaro kubona yihakana umwana wamuvukiye mu biganza si n'uwanjye gusa Aphrodis afite abana benshi adashaka kwemera ariko arushatewe kwamamara yamurushije kwandika izina no kuvugira Imana ko yihanye ntiyababara witorero rikamugarura ikize ubu ntakora umurimo abohotse we yakoze ibyiza yavuze ibyiza yakwihanye yaciye bugufi k'Imana izamubabarira rwose icyo namwifuriza Imana imuha agakiza agakiza kakiza kazima kuko ntako Aphrodis afite agusabye ko musubirana mugakemura ibi bibazo mukarera umwana mubana wabyemera njyewe ahubwo natungwe na cya kiganiro cyo kuri Zaburi kuko nzi neza ko hari umumama yari amaze kwegera amubwira ati wampuje na mama Ganza tukumvikana ndanamwemera namugani nta kibazo uzaduhuze gusa ibyazemera apfa kuzajya mu rukiko akabikora inyandiko mvuga kuko twagezemo noneho mugihe nari ntegereje ko azaduhuza kuko tugahura tukagira ibyo tuganira nibwo nisanze yasohoye iki kiganiro kuko njyewe Imana idutegeka kubabarira kuko duhora dusaba imbabazi ku manywa na nijoro imbabazi Imana kuko ducumura buri munsi niko natwe dutegeka kubabarira njyewe n'umutima wanjye Aphrodis nanjye kumubara kuko nawe ibyakora siwe ni sebuja Satani umukoresha kuko ariwe ntiyakwihakana nabo yabyaye kandi aje ashobora kuzabakenera okay birakomeye mu by'ukuri ariko kangira irindi jambo nongeraho yeah hari umuntu yigeze yabwiye ngo
urwo rwananirwa ndatanda arabizi ko ruzapfa ndeka mugire ngo umwana wanjye Imana yamuvuzeho arinda y'iminsi ibiri iminsi ibiri kuko navuye kuryamana na mita mfata amasengesho y'iminsi ibiri ndasenga mu kuyasoza hari ibyo yavuganye nanjye kandi nyeberwa ibyari byo kuko nabonye umuntu akora mu ruhago hasi aravuga ngo mwana wanjye ndagukijije nyuma nza gusobanukirwa ko ari uwo munda w'iminsi ibiri yarakijije kuko naje kubaza ibyo bintu cyo bisobanuye kugeza uyu munsi Imana yagiye imuvugaho byinshi nawe arabizi ko arantu yigeze ajya gusengera azambwira ngo mama nguziki Imana imbwi ikoresheje umuntu akambwira ngo umugisha wanjye uzava ku mwana witwa Ganza rero ibyo avuga ngo azengora bizi ko azapfa reka nkubwire iyi uzikina Imana yavuze yabwiye Yeremiya ngo uruziki aravuga ngo uruzi inkoni ngo nduzi inkoni y'umurinzi iravuga ngo niko ndindi ijambo ryanjye ko umuntu Imana yavuzeho irinda icyo yavuze kuri we iyo umuntu yarinze icyo Imana yamuvuzeho Imana nayo irindisha icyo yamuvuzeho kandi kirindisha ubuhiri nk'uko wabonye umupolisi cyangwa umusirikare arinda arinda igihugu cyangwa arinda acunga ubuzamu buriya ngo muri mu mbunda haba haregeye misasu riri buhangane na haduye iribuze guhungabanya umutekano arinze niko Imana irinda ijambo yavuze ku muntu ukirinze icyo yamuvuzeho ntago umwana wanjye azapfa gupfa n'abantu bambwira ngo mama Ganza ngo nukomeza gukurikirana mugabo kuri ya mwana azapfa ndagira ngo mbabwire ngo mbahumurize mbabwira ngo umwana wanjye hari Imana yamuvuzeho ari urusoro rw'iminsi ibiri naho namubyariye kuva umwana wanjye afite agije imyaka iracyavugana nawe kuri we yaririnze rero ntacyo azaba nawe nagira bumunurize niba muhakana zira ngo wende ejo azapfa imenyetso risibangane ntateze gupfa rwose ese umwana akuze agasanga amagambo ari muri guterana gutya ababyeyi be urumva ko umwana nabo byamugira ingaruka nawe yakumva ngo kubera iki byanje ndeke gucya nkiri mutoya nabo umva ko hari ikibazo ku mwana murimo kumuteza ikibazo iyo azakure ngiye nka nyina nibitaragiye habona ngenda mbyanika byose nzabimubwira kugira ngo azakure kimwe muri ibyo azi ko Imana ariyo yamubeshejeho azi ko Imana ariyo yamukujije kabiri nka se w'umwana atamusabye imbabazi hejuru y'uruzerera nshyizemo hejuru y'ubuzima bubi umwana wanjye yicayemo kandi abwicajwemo na se nawe azakure nyine azi afite umuhigo wo kugira ngo azikure mu kibazo nibitazajya kumugaragaro njye ngenda mbyandika kugira ngo umunsi yakuze nzabimwereke kakanago gansubije neza agusabye imbabazi akakubwiye ngo musubirane mugaruke mubane mu rero umwana wabyemera imbabazi z'Imana nyine zisaba ko dutanga imbabazi kandi naranazimugiriye imbabazi narazimuhaye rwose numva umutima wanjye warangije kumubabarira ariko icyo ntazakora ni uguhisha ukuri ku byaha Afrodis akora icyo cyo sinzagihisha ariko ku buzima yanshyizemo uyu munsi naramubabariye naramubohoye rwose namubabarira n'umutima wanjye wose ariko icyo ntakora ntazamubabarira ni uguhisha ukuri ku byaha akora kandi yihishe mu murimo w'Imana nasohoka ajya kubikorera hanze ibyaramenyekanye umugani wabihize ibyo byaramenyekanye ni hane nawe kurenza hakomeza so aje wamwakira mu kabana cyo kubana nawe byo oya gutanga imbabazi ntibivuze kubana nawe nta n'igitekerezo cy'umugabo reka nkubwize ukuri nta gitekerezo cy'umugabo ngifite muri njye kubera iki iyo ntekereje ubuzima nicaye mu munsi ko mushyizwemo n'umugabo ubundi igitsina gabo cyose sinzi impamvu narahubanganye ni uguhangana sinzi ukuntu babivuga ni uguhubangana muri njye nta mugabo ngishaka icyo ndi gushaka Imana impaye ubuzima bwiza nkasubirana ubuzima nkarera abana banjye kuko natangiye nkubwira ko mbere y'ugukizwa nakoze ibyaha nabyaye mfite umwana muto nabyaye ikampa ubuzima nkabarera ubuzima bwaranshanze ukangasobanure hako umukuru ise ni umwitaho niwe umurera yego wenda atazajya ubaza ngo kuki nkurikirana Afrodis Afrodis yaranshutse niba no kunshuka ariko ntabwo yacutse twese ahubwo naramwizeye wiyantenda nawe we kuko twanabanye yanantenda nkuzi yatambeshya kwaje kunyitira kuza ngo twubake nawe akantera ndakigendera nta kibazo mfite
ariko yanyangirije ubuzima anyicira icyerekezo. Niyo mpamvu rero kuvuga ngo namubabarira ngo nkasubirana nk'abana nawe, oya, namenye inshingano zo zirambagirize nk'uko yarambagije yishakire, ntacyo bitwaye, birakomeye. Yes, byinshi maze kubivuga ariko abantu benshi bashaka kwibaza ese impamvu yo kuza gutanga iki kiganiro zari izihe? Impamvu zo gutanga iki kiganiro numvaga ntazanagaruka mu itangazamakuru, numvaga ntazabisubiramo. Nazitewe na cya kiganiro, n'iki kiganiro twasobanuye cyo kuri Zaburi nki. Kubera iki? Yivuze ibyiza kandi akiri wa wundi, aracyari wa wundi. Kuko impamvu mbihamya n'umutima wanjye ko ari se w'umwana wanjye, atari yemera ko twasambanye ngo yemere ko yabyaye afite umwana afite abana, oya, Fred aracyari wa wundi, na nihanakizwe. Nicyo cyatumye nza kugitanga. Okay, nice cyane. Ngo hari kindi wigeze gutanga aragenda aritambika aravuga ngo ntago kizasohoka kandi ntago kigeze gisohoka, nibyo? Aho hari yagiye gukora ikiganiro kuri Zaburi nshya, nanjye naragembaye ikiganiro, nahise mbahamagara ndababwira nti rero mwahaye ikiganiro na Furudisi, yamvuzeho umugore w'inyagasambu ni njyewe, nagira ngo nanjye mumpe ikiganiro nisobanure. Barahamagara barambwira ati ngwino tugiye bantunga kamera ndisobanura. Mu gihe nkitegereje ko ikiganiro gisohoka, numva Furudisi yigambye ngo yigambye arimo kuneka ngo ko haba hari ahandi nakoze ikiganiro, hanyuma mbwira ko nagiye nyine kuri Zaburi, arangije arabwira ngo kiriya cyo kuri Zaburi ngo naritambitse bishoboka ngo ntabwo kizasohoka, ngo kuko uriya mugabo ni inshuti yanjye ntabwo yagisohora, kandi koko ntacyasohotse. Okay. Yes, barimo kwicana Big Town TV mwabyumvishe uko byatangiye kugeza aho bigeze, ni ibintu bibabaje cyane, ariko ikibazo hano njye ndimo kubabarira umwana kuko akuze kumva n'izi story aba BJ bari guterana amagambo, aba BJ bari effects ziza kuri uyu mwana. Reka tubikureho isomo, twese turimo gukurikirana iki kiganiro maze tumenye niki twakora. Ibibazo byo guhakana abana kuba papa bimaze kuba byinshi, kubera iki uhakana umwana kandi uziko uwo mugore mwararyamanye, kubera iki ahangaha tuze gukuramo isomo maze tumenye what is going on. I go by the name Baktingi, ni Big Town TV. Reka nshimire mama Ganza hano imbere ya cameras za Big Town TV. Sini mama Ganza? Karami. Izina ni mama Ganza? Yego. Ndagushimira cyane. Yego, namwe murakoze cyane. Yes, uzana tubwire n'ubutano mu rukiko tuzaza tumenye uko bimeze n'ibindi byinshi. Nzabibutsa. Yes, murakoze cyane. So namwe murimo gukurikirana Big Town TV, murakoze cyane, muze kushyiraho comment zanyu kugira ngo mutubwire uko mubyumva. Inama mwagira uyu mumama na Afrodis, nawe inama mwamugira kugira ngo ibi bintu bize gukemuka neza maze tubane neza tubeho neza. Reka mfunge iki kiganiro, until next time turi kumwe, ciao ciao, but don't forget to subscribe kuri Big Town TV, until next time.